Yo gutabana na nyoko se itabi waringuriyeho kagurirwe irimbiwe. Iby'inyoko bitanagira. Ukora naci inyuma cyane. Eh? Yishe. Byashobora muba muri mwe sinzi zawe bakusheri ibyo bintu ko baba babeshya babafera ni. None se wowe ko bambeshye, Ariko wowe kamwereke utambeshye? Kamwereke. Kwa kane uzaza unsure nkwereke. Ya nyana y'imbwa y'umuhungu imwariye umukunzi wawe umukwafiri. Donc uriya ndamubona ari umurambo, byange bikunde arapfa. Bimaze kugorana. Ni ibiki se? Iyo ntabwo ujya ubibona. Ntabyo nzi. Ahubwo se ziyi. Ese hari ibintu maze kubona maze kugenzura ubona ni ubufuka bubi. Ahubwo ntabwo uraba intore. Nizere ko butari kuri njyewe. Aba we, uriya muhungu murakunda. Ni ukumbaza ibyo uzi mwana tica. Bandamugira n'imiti. Inde we nabona nakatiye imbwa burundu. Mwisi imbwa Ntuka nkanje. nkwereke ibintu bimaze kugenzura. Mujama mwajyana ngo mwajye mugeze mu gakaritsiye we nangwa mutembeye nk'ahantu abasore nyine mugiye kwitama no kugira mwagera muri resitora mujya mwatse wese umwana waguze wagira akantu ugura umwana ngo urabona nk'amafaranga nk'iki n'iki usanga yagiye mureba noneho ngo nyine ngo reka nimungurize ikibazo uyu mujama ubundi ko akora amafaranga ayashyira. Ndabizi abanyarwanda mukunda gufu. Bakunda Ubwo se gufa ibyo ubwo nawe bikureba he? uzi umuntu nafuhira. Ubwo se ibyo Ibintu birakureba? umuntu nafuhira kuburyo nawe njye ndimo nakubwira ibintu nzi. Nyine ibyo birakureba. Ubwo bireba wowe. Ah, wajya umureka. Ako biranakureba byo ta naso. Reka hangane n'ubuzima Ah. bwe. Uri kwishyira mu Wa- buzima budakorera nkandi. Uvuga ikindi kiki none se ahubwo umva nyine nkwereke shu bazatangira urumva wowe ubundi katira umwana ashaka kubona ukuntu imiti yubaka. Uzi kuba uve mu bwo bugori mwereke uburyo ki urumva ibintu bijya mu mirongo nyayo. Aha, ubwo uramenye, ubwo nicyo ubwo wasanga ari no kumbura. Wowe ibyo ndi kukubwira I'm serious, sibyo? Wowe cyangwa nawe checking urebe uzabaze ngo wenda uzabukore nk'uwikina mu bwati chéri uri telefone mu bwati chéri nshaka ko nyine akantu ngurira katangiye nyine nshaka kurya nyine numva nameze neza urebe. Nimba wowe wumva ko ibyo nkubwira atari byo ntacyo wowe nawe uzikorera isuzuma ahubwo wowe nyine Ubwo nibyo wishakira. Oya da, none se wowe n'ubu ubyumva? Ako Edi mbanza utavamo inshuti nziza kabisa. Ni ukuvuga ngo njyewe inshuti nuko sha rubanda muratinyuka ni ukuvuga ngo njyewe ni inshuti ariko nanavamo inshuti tugiye n'inshuti navamo ka boyfriend Ubwo keza waba- urumva gatwika gashaka ko gashayininga urumva noneho nkajya ngusohokana ahantu ukavuga ati mwana n'uwadange. Komani. Tukisohokana. Cyane ahubwo nyine bitegura ndakubwira ntabwo icyo kibazo cyawe rero gira icyo wumva kirabaza mujye mukina nyine kukubwira sibyo ni birumvikana wowe uzakora isuzuma urebe uvuge ati se noneho. Ya nyana y'imbwa y'umuhungu intwarire umukunzi wawe umukwafiri. Donc uriya ndamubona ari umurambo, byange bikunde arapfa. Ariyo yawe ubundi mugani ibintu by'ubucuti bitanagira. Mwana uzajya uvana izo fura uri kubona naci inyuma chéri wanjye. Eh? Hari ikintu utumvishe? Izashobora muba muri mo sinzi zawe bakusheri ibyo bintu ko baba babeshya babafera ni iki? None se wowe ko bambesha, Ahubwo wowe kamwereke utambesha ishu bimeze kamwereke ishu akandi uzaza unsure nkwereke ibintu byumvikana ko ni Ariko nawe urasetsa. Se man ba uba proud wumve ko uri umuntu nyine ubona nari umuntu w'inigazi. Ah. Nimba ari ibyo tugende nkwemeze. Ubukene ni ubukene. Nabuze n'umuntu umpa akazi koko. Sha abantu nabo buze mana we nabuze n'uwankubita na senkani basi ngo njye no kwirira. Ubona. uruzingo runtwara umukunzi, ngombe mubona ari umu ako byanga byakunda. Sinshaka kuzongera kumubona mu maso yawe. Yitwaga ngo ni n'inshuti yawe, ntibishoboka. Koko kure na hano abantu ba Mikedi koko ni amazu bacyubaka. Gukisha ngo wabuze nawe ukorera igiceri cy'100 guha akazi. Uri kugira ndirenyo ako uri kubona ubukene butameze nabi kweli. Mwebwe umuntu abababwira rero se uri kugira umakazi ntanagakora ariko ukamaye. Ngiye kuguha akazi, nikakunanira nawe uri umupfu. Uri ready guha akazi? Ko akazi se karatuma mba umupfu? Ubwo ako kazi kameze gate? Ariko ntanagakora, ngenda gashoboye rwose, ndahita nkakora. Umva, akazi kose urampa ndahita nkasoza ngewe, ubundi unyishyure amafaranga yanjye. Ari hano tuganire imipango y'icyo ugiye gukora. Umva, akazi kose urampa rwose. Ahubwo wowe uri ready kumpa akazi ngo mpite nkatumika neza ruzungu? Ikibazo cyawe rero, amagambo ntari kukubana menshi. Banza urabona ka gahungu kogosha hariya hepfo? Ndakareba, kariya karesha nk'isekuru. Gakunda kwambara umupira w'umweru. Aho n'ibikweto wagira ngo sinzi aho yabitoraguye. Ntumbaze ngo ngiye kumuhora iki. Icyo nshaka ni ukumubona ari umupfu cyangwa ari muzima. Umva, ibyo ngibyo rwose utwo ni utuntu twaye. Vuze ngo ari umupfu cyangwa ari muzima wowe. Akantu ko kanteye ubwoba. Uri ready cyangwa ntabwo uri ready? Ariko ntanamusoza. Ni inote y'50,000 ugatandukana n'ubutindi. 50,000. 50. Tandukana n'ubutindi. Ubutindi ndahita ntandukana nabwo rwose. Dore kandi mbikeneye uyu munsi. Gaca ku y'umuhanda wo hepfo kagiye kogosha. Ugomba ume mapu umbwira ngo wagashoje. Wowe ibintu byose ndaba ndi kubikurikirana akantu ku kandi, ndahita murangiza ibintu. Uzumbwira ngo wakajugunye mwa cya kimoteri cyo mu isoko. Ufite ibikoresho? Bose. Iyi mbwa si igihe kandi. Bose ni ibuye cyangwa ingumi. Uri tayari sha? Genda ukore akazi. Umva, ndahita tamurangiza. Ihute nyine ukore akazi wowe. Ajya sha, wowe ni cyangwa warasaze se? Mwajye mumwitabira cyangwa bro yo gutabana na nyoko se itabi waringuriyeho ukagurirwe irimbiwe cyumvara Kugurirwa cyangwa ukagurirwa i Madrid amaherena wagiye mageragere nyakugeragezwa n'ibigeragezo amabyiwe ujye urahamagara kumubwira ngo ni we sha ngengana nawe amahero ujye ukizeyo ukaba umugana mu gicucu. Ni cyo shara hepfo. Cyangwa warindagiye. Tuvugana ubu byagiye mu bindeba umva. Ukamigende na mwanya mfite ushaka kwiga. Yanagetse kukwica.